Reka tubifurize kugubwa neza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV. Turabasuhuza cyane. Turi ku isaha ya 2:08 hano mu Rwanda, ariko hari abantu bari kudukurikira bari hirya no hino ku isi, bari kubona iki kiganiro ku yandi masaha atandukanye. Mwese turabasuhuje rero bitewe naho muri n'igihe murimo. Tubabwira tuti mwaramutse, abandi tuti mwiriwe. Murasuzwa nanjye Boni Buranga na Samu mu Rwanda Shyaka. Muraho neza kandi nizere ko umeze neza aho muri hose. Mwaramutse aho bukeye ndetse mwiriwe aho amasaha amaze gukura. Ndetse rwose Imana ikomeje kubarinda. Tugeze hano rero kugira ngo tubabwire byinshi bitandukanye. Nta makuru avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko turaza guhera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikibazo cy'umutekano muke gikomeje gukomera cyane. Aha hakurya, aha duturanye, hano muri uyu mujyi rwose wa Goma, abaturage bamwe bararambiwe. Batangiye rwose kuvuga ko igihe kigeze ngo batsinde ubwoba, bakora igisa n'imyigaragambyo, batinyutse. Nabo babona ibikorwa biri kuhakorerwa birimo ibikorwa by'ubujura, kandi bikorwa n'aba bantu bamwe na bamwe bafite intwaro. Ibi ni ibikorwa bikomeje gukorwa bisa nk'aho ari urugomo. Urugomo rwo kwambura abaturage, ukumviye amasasu. Ibyo bintu nibyo birambiye abaturage, nibyo nabo bavuga ko byabazengereje. Bamwe ntibagitora gatotsi, birumvikana. Ntabwo amasasu yaba kuvugira hejuru cyangwa avugira hafi yawe ngo ubashe gusinzira. Ntabwo bishoboka. Abaturage babayeho mu bwoba bukomeye muri uyu mujyi wa Goma. Ejo ubwo no kuvuga ejo kwa gatatu. Ejo kwa kane. Ariko mu ijoro ryo kwa gatatu rishyira kwa kane. Yego. Mu mujyi wa Goma hishwe abantu babiri. Urumva? Bishwe n'amabandi yitwaje intwaro. Ibi bikaba byarabereye ahitwa Ndosho na Kasika. Muri karitsiye ebyiri za komine ya Karisimbi mu mujyi wa Goma. Urumva? Uru ni urugero rumwe mu zindi ngero nyinshi z'abantu bicwa, kandi igitangaje ni kimwe. Mu bishwa harimo umusirikare wa FARDC, umusirikare wa Congo. Boni, abo ngabo impamvu bamenyekanye nuko harimo umuntu ukomeye. Abandi bapfa ntibamenyekane. Uburyo bwo kunyerezwa kubera ko bamenye kuvuga ikinyarwanda, cyangwa se ko bamenye ko hari aho uhuriye n'u Rwanda, cyangwa se bakubonyeho amafaranga mu bundi buryo bakakugambanira. Aba bakora ibi harimo Wazalendo, babandi leta yahaye intwaro, abandi ibemerera kuzitunga, gukomeza kuzitunga izo bari bafite, abavuye mu ishyamba mu nyeshyamba zitandukanye, ngo bafatanyirije hamwe kurwanya ngo umwanzi ariwe M23. Harimo bamwe ba Wazalendo, harimo abasirikare bakora ibyo by'ubujura, harimo noneho n'ababikora ari abajura ariko bakuye intwaro muri leta, muri leta cyangwa kubazihawe na leta. Yego. Kubera gufatwa nabi, kutitabwaho kw'abasirikare, kutitabwaho kwa Wazalendo n'abandi, bamwe bakazigurisha. Ari cyo gituma uyu mujyi wa Goma umerewe nabi, nk'uko byemezwa n'uwitwa Chasinga Bwana Mukubwa, umujyanama muri komine ya Karisimba. Aravuga ati ibibazo by'umutekano muke bitumereye nabi amabandi. Ewana atumereye nabi. Ndabona harapfuye ngo umusirikare umwe n'undi mugore witwa Elizabeth. Urumva? Ariko si ibyo. Tuve kuri uriya munsi noneho. Yego, tujye ku munsi mu ijoro ryake. Ijoro rikeye.
Mijoro ryakye harayihumvikanye igisa namasasu. Umugi wa Goma. Oya ni namasasu ahubwo. Si igisa namasasu. Naya nyayo. Iturika. Tukumva. Harayihumvikanye amasasu. Ndetse rwose ngo ni no hafi ikibuga cy'indege buriya. Harayihumvikanye amasasu bamwe bo mu Rwanda bambwiye ko babyumvise abahaturiye. Bumvise amasasu. Ngo bayumvise nka sangapi? Menya ni mu ijoro ntabwo ni ntabwo namenya neza amasaha. Ariko ni mu ijoro rikeye. Humvikanye amasasu. Urebye hashobora kuba hari hakiri kare. Ayo masasu rero ndashaka kumenya ngo byagenze gute ni bande bateye ni bande barashe turaza kubigarukaho ndebera video y'umuturage umwe mu baturage bamaze kurambirwa barambiwe barambiwe akavuyo kamasasu na gute bavuga bati ni gute gute umugi wa Goma urimo abajenerali urimo inzego za leta umvikana amasasu kuri aka kageni kuri urwego kintu iryo jwi bishyireho twumve tumadamuka saa yi il est 3h45 nous tendons vers 4h du matin il est inconcevable ati aka kanya dukangutse saa 9:45 wongera usubize inyuma gato ati ni hafi saa 10 katwumve aha Tunalamuka saa yi il est 3h45 saa 9:45 il est inconcevable ntabwo byumvikana mu mugi w'ubukera rugendo nk'uyu hari guverineri w'umujenerali hari meya w'umugi hari abakoloneli hari abapolisi komanda wa regio nawe ni umujenerali Ni gute jusqu'à 4h guhera saa 7 z'ijoro kugira saa 10 twumva amasasu aturika abasirikare bataza kudutabara n'izindi nzego niyo mpamvu uyu munsi tariki 12 z'ukwa 7 abaturage bigoma dutsinze ubwoba turaza kujya kwa guverineri kugira ngo guverineri kiri mwami adusobanurire impamvu amasasu arara avuga mu mujyi wa Goma turabihaze kuva saa 7 twumva amasasu nta butabazi na bumwe bari muri komine Karisimbi karitie Mabanga Nord na karitie Majengo sinzi n'ahandi avuze guverineri Chirimwami ati n'abasirikare barasaga twababoneye mu madirishya ubwo twarebaga tureba ibiri kuba ati n'abasirikare ba FARDC ibi bintu ntibisobanutse boni ibi bintu hari aho numvishe bavuga ngo ntago ari abasirikare ba leta kandi umuturage abivugiye ati nge nababonye muri teni mu myenda ubundi se kuki niba atari leta niba atari abantu bo muri leta kuki nta watabaye kuki nta watabaye nandi kukubwira ibivugwa ku mihanda muri imihanda ubona turimo tugenda twumva n'amajwi y'abantu mbwira twumve bavuga bati nagari leta yarashe ngo na mabandi cyangwa se na gaco kamabandi oko ubwo na mabandi yo muri leta urumva ubwo na mabandi yo muri leta ngo kitwa ngo na bajura 40 niko kise ngo bahuye na Wazalendo ntumbaze ko hari byo batumvikanyeho bakozanyaho wowe ndayahuye na Wazalendo yaruhaze bakozanyamo okay. Ariko umuturage we kuri iyi video twumvise iyi video ikweretse iki iyi video irakwereka reality irakwereka ukuri
ko we urukumva numuntu uhari wewe nibyo ngiye nabyumvise ndi gucaho gutya nigeze hari nabandi bari bazengurutse bari hafi ye eh bari hafi ye beshi eh ntabwo ari we wenyine ngari we wenyine uyu nuba bashije kuvuga kuvuga uvuga ati twitwiboneye abantu bambaye teni uniforme za gisirikare nibo barashe ntabandi barashe twababonye niri yari tikwereka yuko hari utuntu turi kugenda tudasobanuka ariko ababo rwose barabakoza barumva nibo biyemeje gukora igisa n'imyigaragambyo ntago bari gukiranuke nabo uratekereza ko abaturage bashobora guhutazwa yego barahutazwa birumvikana ko bari guhutazwe bashaka kubahagarika ariko kandi iki kintu uratekereza kidahita kizana M23 gutabara abaturage nk'uko yabyiyemeje ntabwo umuntu yakwemeza ko aricyo cyahita kibazana ariko kirerekana inyota mu baturage yo gutabarwa uwaza yiteguye kubatabara wese akabakiza imibereho mibi barimo n'umutekano muke bamwakira bari tayari imitima yabo yamaze kurambirwa yamaze no kuva nta kizere bagifite urabona reka nkubaze uba abantu waza ubabwira za diskuru ziryoshye umuntu nk'uyu udasinzira warameza atya yakumva se ahubwo leta ya Tshisekedi iri gutakaza amanota buri munsi inota ryo ryaravunutse bwa Kongo buri munsi reka dushake Patrick Maisha tuganire nawe anatubwire n'ibindi ariko twagomba kuvuga kuri iki kintu twerekana uburyo ibintu tuvuga bifitiwe ibimenyetso mu mujyi wa Goma umutekano mukeya tekano mucyuri igaragaza cyane reka twumve mugenzi wacu Patrick Maisha umve niba ari ku murongo wa telefone nawe abadufitiye amakuru menshi cyane cyane ayavugwa update avugwa ayaba yavuzwe vuba cyangwa se ari mashyashya ku mirongo y'urugamba gusa ni ibibazo mwaramutse neza Maisha alo netwaka uri kutwumva umeze neza aha turi mu kiganiro rero tuguhaye umwanya hari benshi bifuza kumenya amakuru avugwa muri iki gitondo reka dutangirire mu mujyi wa Goma arayihavuga amasasu menshi aho bita za macengo na za katoyi ni nyuma yuko muri iyi minsi igera muri itatu tumaze iminsi tugaragaza ibibazo biri mu mujyi wa Goma ni ibibazo bikomeye cyane ikibazo cy'umutekano umuntu yavuga ko ukiri ikibazo gikomeye kugira ngo muraza no kuza gushyiraho abaturage batangiye no kwiramanta batangiye kwitotombera umutekano muke uri muri kiriya gice twari tumaze kubivugaho na video wenda turayishyira twari twanayikinnye ijwi ryumvikanye kugira ngo babyumvise ko abaturage barimo kwinubira umutekano muke bakavuga bati umujyi wa Goma uyobowe n'igisirikari guverineri uyoboye intara ni umusirikari jenerali majoro Peter Cirumwami akaza koloneli uyoboye polisi nako uyoboye wa polisi uyoboye umujyi wa Goma za komine nuko babyukuri urebye ikintu cyabaye muri Goma nijoro wenda ntabwo icyo mwateye wo komenti ni n'uriya muturage muri iriya karitsiye yagaragaje yuko bibabaje yuko abajura baza bakiba nta musirikari uhakandagiye nta mupolisi uhakandagiye abantu rero baraye batewe ubwoba n'ayo masasu yarayavuga muri ako gace habuze amasasu menshi cyane pe
abuze amasasu menshi mu masaha nk'atatu rwose amasasu yamaze amasaha nk'atatu amasaha atatu abaturage bati ni ibiki SMV Trois igeze muri uyu mugi ese bigenze gute tukunda kubivuga abaturage bahagaze bamaze guhagarara kuryama biranga bamwe banagiye babona abo bajura bafite n'imbunda aha abaturage bavuga bakavuga bataba ni abapolisi ni abasirikari ni abazarendo nibo bafite imbunda muri uyu mugi wa Goma nibo bari kutwiba nibo bari kutubuza umutekano byageze aho hari bamwe bagiye banyandikira mu gikari bakambwira ati uyu mugi ukwiye gucungurwa na M23 ku mutima nkababwira ati rero ubwo wasanga M23 uwo mugambi itarawupanga neza nubwo umuhuzabikorwa wa AFC na M23 iba muri AFC Corneille Nanga agenda avuga yuko abanyeguma nabo bazacungurwa bitewe n'ibibera muri Goma gusa ku byifuzo by'abaturage bo baravuga bati Kanyabayonga bafite umutekano Kicanga bafite umutekano Rucuru bafite umutekano Kiwanja bafite umutekano Rubaya bafite umutekano Kirumba bafite umutekano Kibirizi bafite umutekano Kikuku bafite umutekano Rwindi bafite umutekano Kirumba bafite umutekano Kaina bafite umutekano urumva kujya mu muturage muri Goma yunjuka abandi bose bafite umutekano iyo bari na bibiri kumutera ikibazo cyo gukumvura umutekano reka tugite gukumvura umutekano mu mujyi wa Goma igihe umaze nta mutekano ufite imyaka igera mu 10 kuva ku bwa Perezida Joseph Kabila ukaza ukageza ubundi baheruka umutekano reka tubivuge neza baheruka umutekano M23 igifata umujyi wa Goma mike bamaze mu mujyi wa Goma nibwo baheruka umutekano urumva rero imbunda zo muri Goma zirimo zirarikoroza ku buryo na abaturage batangiye kuvuga ngo imyanya bagiye bayiherezwa bene wabo babereyeho gusahura umujyi aho kugira ngo barindire abaturage umutekano hari abagiye bavuga bakavuga bati Peter Icura umwami turabizi ni muramu wa Perezida Antoine Felix Tshisekedi ni musaza w'umugore we bamuhaye kato yatsindiwe urugamba Rucuru ajya ituri biramunanira none bamuhembye kuba guverineri urumva rero ya marangamutima agenda agaruka mu mitegekere ya Congo niyo ituma habaho imitegekere mibi muveze guvernance urumva icyo ni ikibazo kiri mu mujyi wa Goma reka tujye muri teritwari ya Nyiragongo teritwari ya Nyiragongo haramutse amahoro hari ituze tujye muri teritwari ya Rucuru Rucuru hari ituze muri Rubero hari ituze uretse ibyagarutsweho bivugwa yuko radari ya GPS yo ku kibuga cy'indege cya Butembo havugwa gupfa kwa kw'iyo radari bigashinjwa M23 nano sinzi rero M23 niba yageze Butembo ntabwo nizi ibintu by'ikoranabuhanga wenda ngo tuvuge yuko ahantu bari ariya za hirya za Kasehe yuko wenda yakohereza akantu katuma iyo radari ibura ikiribwe cyangwa se ipfa ndetse wenda tuvuze wenda yuko imatembe aho bafungiye niba ariho hari umunara ukontrolinga ikibuga cy'indege cya Butembo urumva rero M23 ntiragera Butembo aracyari ibirometero byinshi urumva yuko wenda kubishyira kuri M23 nta wundi babishyiraho ariko noneho nanone barimo barahereza imbaraga M23 ukurikije uko babivuga ubwo bigaragare ko M23 ifite ubushobozi bwo kuba yakwita radari za Goma ikazimya radari za Butembo mu birometero nk'ijana uvuye aho bari urumva ko ni ikintu barimo barahereza bo barumva ko wenda bari kurega M23 babuze icyo bayirega kwica akaruhuko bahawe na Amerika kandi none bongeyeho radari babonye yuko kwica akaruhuko bahawe na Amerika bidafashe kandi birazwi yuko aribo bari gutera ibitero hirya no hino ubwo rero mu
ikagera ikarenga rubero ikagera butembo ibintu bigacanga abantu so ni gutyo bimeze gusa nta ndege iri kugwa ku kibuga cy'indege cya butembo uko nizajyaga ejo mwarazungaga za petit porter amakuru dufite nuko zageraga mu nzira zikabura radari zigahita zigaruka mu mujyi wa Goma ngo rero niba ari M23 yakoze ibyo ngibyo niba ari FARDC cyangwa se n'abandi ntabwo tubizi neza kuko butembo nkeka yuko nubwo M23 iri kwerekezayo ariko nanone ADF na runda yo ntabwo iri kure yaho ngaho wenda nayo yanabikora ntawamenya urumva reka tujye kugeza amagingo aya ngaya muri rubero haratuje ndetse ibyahari yabihinduka isegonda rimwe twabonye iyo hari umutuzo haba hari gutegurwa n'ubundi mirwano nta zindi mpuhwe zihari ku ruhande rwa FARDC ni byawe ni ngushaka amahoro ategura intambara gutegura imirwano ni nako bimeze kuko amakuru dufite ni uko hari abasirikari benshi bavuye mu mujyi wa Kisangani baje n'amamodoka muri uriya muhanda wa Kisangani nawe utameze neza mu gihe cy'imvura aba ari ibibazo uza ukagera za Bunia ukagera za Beni ukagera za Butemba nawe ukomeje ukagera Rubero n'ariya za Kanyabayonga ugakomeza ukaza mu mujyi wa Goma ndavuga ngo rero bategereje abasirikari bamwe batangiye kuhagera bari kugera hariya hakurya za Matembe hakurya ya M23 ndavuga ngo umusada bari bategereje cyangwa se ramforo bari bategereje kuri ubu bari kugenda bagera gake gake ku buryo mu gihe cy'icyumweru kimwe bazaba bamaze kuhagera harimo urugendo n'imihanda mibi ku buryo imodoka kugira ngo zipfe kuva Kisangani zize zigere hariya bitwara umwanya munini urumva ya CCDF rero basabye agahenge nabo kugira ngo bisuganye reka tujye muri Masisi ho ku munsi w'ejo bundi habereye intambara no ku munsi w'ejo aho twavuga yuko tumaze iminsi tubivuga mu kimwe kigo twarabivuze muri iki cyumweru twarabivuze yuko hari hari umugambi wa FDLR FARDC ndetse na Banyatura na APCLS ya Janvier Karayiriri y'abahunde bapanga ko kugira ngo batere M23 mu birindiro byayo ari za Nyamitabo za Monastere kuza kugera za Kicanga na za Mwiso na za Mongozi ni ukuvuga ngo rero barateye ku munsi w'ejo bundi bahangana na M23 irabirukansa imaze kubirukansa iragenda ibafatana ibice byinshi twaraye tubigarutseho nimugoroba nanone bafata abantu bita ibibwe abenshi b'abarwanda fone barahazi kuko barahatuye n'ahantu batuye imyaka irenga 40 ubu rero habaye imbere ya FDLR ariko ejo ku munsi wa kane mu 23 yarahafashe noneho ni ukuvuga ngo bakimara gutera iyo ngiyo za Kirumbo na za Kivuye na za Mpati kuva Mpati kugera bibwe n'ibirometero kuva Nyange kugera ibibwe nibo batubwiraga niba ari Mpati ibibwe n'ibirometero 9 ariko hakaba hari ibyerekezo bibiri ibyerekezo bibiri birimo hari icyerekezo kijya bibwe hakaba n'icyerekezo kigaruka hino za Gahira ahangaha bivugwa yuko nanone FARDC FDLR na bariya bazarendu barirukanse bahungira iyo za Gahanga ariko barimo babisuganya mu buryo bwo kugaruka kugira ngo bongere bahangane n'ababirukanyije harimo M23 kugeza amagingo aya ngaya ikintu nexpectinga nuko nibaramuka bagarutse wenda M23 ikabasha kubatsensura ishobora kwisanga M23 yageze mu bindi bice ikanyuraho bitazagahanga ikanyura abantu bakazamukana za Mitando abandi bakanyura za Busiye na Muheto urumva Muheto Busiye bakaza muri uwo musozi abandi ubwo bamara kugera za kugasura bakazamuka abandi bakanyura hasi za Miyanja bakanyura za Gahanga bagasa nk'abagaruka hino za Miyanja noneho bakagira ahantu bita igahongore igahongore baramutse bahageze
abantu banyangarenge navuye ari ndi muto ariko ndagerageza nkapimiranya nkamenya n'uduce urumva igahongo rero bayageze no kuvuga ngo aho bita imatovu urumva kugera imuheto imatovu bahita bavunga waza ukagera za bikenye ukagera aho twavukiye ari za rusheberi urumva ngo icyo gice cyo hasi cyose bageze muri uwo musozi bikenye ku bafundi ukamanuka ukagera mu bigo byo kwa Carbone ukagera igasheberi ukagenda ukagera za Karinga ukamanuka za Mutiri no mu Karera aho ngaho ukagera ku masisi kuri teritwari ni ukuvuga ngo bariya bose bariya basirikari barimo bashobora guhita bavunga kuko baba babari mu musozi hejuru urumva rero mu by'ukuri plan ziri hariya za FDL zishobora gutuma bibakoraho ugasanga babatse ibice byinshi no kuvuga ngo abari hariya bo ikintu bakora ntabwo baba bakimanutse epfo za Rwashi cyangwa kugeza Nyabyondo ahubwo ikintu cyabaho ni uko iriya ni mu Bahunde ni mu Bahunde kandi Abahunde nabo ntabwo bari gukunda aba bantu b'aba FDL n'aba banyatura ahubwo babonye uburyo bwiza bwo kurwana nabo cyangwa se nabo kubihimuraho ku byo bagiye babakorera ubwo rero nge batekereza yuko bashobora guhita bakata bakanyura za bagaca za uhita mu bugabo na za cyumba mu bugabo bagahita bakata iyo hirya za Kaniro bagahita bakomeza za Gatoyi urumva rero ni ibintu bibi cyane kuri aba banyekongo batuye bavukiye muri Kongo ya Rwanda fo no mu bwoko bw'abahutu bafatanya na bari aba FDL na FRDC nubwo ngo baba bagiye gutorongera mu mashyamba ya Gatoyi no kuzagenda bakajya gutorongera iyo ngiyo muri Sud Kivu ahantu batazi ahubwo icyo mbona yuko iki kintu kiramutse kibaye cyaba kibi bareka kujya gushotora M23 kuko ntibayishotora n'ubundi yarabirukanyije mu bice bitandukanye bashobora guhura n'icyo kibazo hanyuma ndabona leta ya Kongo n'igisirikare cyayo bari mu bihombo baba barwana baba batarwana M23 na AFC muri rusange bari kwigarurira imitima y'abakongomani ejo hacicikanye ama video y'abayobozi muri AFC na M23 bataha ikiraro cyiza cyane cya Kinyandoyi kigomba ngo guhuza Kiwanja Nyamirima Ishasha Kiseguru yagize aho ngaho hafi no kuvuga ngo ubwo muri masisi ya Petit Trouvé abantu tutaza gusimbukira mu bindi na tutababwiye ariko isaha n'isaha ashobora kuvuka imirwano isaha n'isaha ashobora kuvuka imirwano twara amakuru dufite yuko abo birukanso bari abari mu Veturua bariho bari abari FARDC na FDL na Nyafurake iyo ni inzira ya FDL ni ukuvuga ngo FDL ni nyinshi cyane niba abashotora bazaba bifungiye amayira nibo biri bugarukeho cyane bikomeye muri kare agacari hari abajenerali babiri ba FPR tuza kuza gushakisha amakuru yabo amazina yabo tukaza kuza kuyabagezaho mu kiganiro cya kabiri nuvuga ngo wahumbajije ngo ikiraro cya Kinyandoyi kiriya cyaro cye cyarapfuye mu by'ukuri nta ubuhahirane bwari buke cyane kombona M23 AFC mu gihe gito imaze iri gukora ibikorwa bikaze yubakira abaturage ibyari byarananiranye urumva no kwigarurira imitima y'abaturage bagomba kubereka ikintu cyose cyananiranye imihanda barayikoze umuhanda wa Zatongo Murimbi Karengera na kunyuramo byari intambara urumva si kaburimbo bashizemo wenda ariko mu buryo bushoboka bwose barabikoze kandi birakunda abaturage baragenda ubuhahirane burakunda urumva iyi mihanda ya Kiwanja Vicumbi Kinyandoyi Vicumbi gutyo ugakomeza iyo zayishasha na za Nyakoma nuvuga ngo ni umuhanda nanone kuwunyuramo byari intambara bitewe n'ibyo biraro ariko kuba bakoze ikiraro urumva ko abaturage mu by'ukuri bishimye navuga ati ibiraro byari bimaze imyaka n'imyaniko bidakorwa batangiye kubikora ubuhahirane bwatangungu
nawe yibutse imyaka nanjye ubwanjye nawigeriyeho ndetse nawe umaze gukoreshwa kubwa Joseph Kabila ajya kwiyamamariza ingungu muri manda ya kabiri urumva yashize imyaka nka 10 ejo bundi mu 23 karagize gukiragendera ukora yagiye ikora imiganda mu mihanda yari itagikora urumva rero ibyo bintu byose bagenda bakora ni ibintu bigenda bigarurira bituma bigarurira abaturage n'imitima yabo ikabagarukira bitandukanye no mu mujyi wa Goma mu by'ukuri abaturage bari kurara ku ijoro kubera amasasu urumva rero utu dukorwa duto duto nitwo turi kujya dutuma ibi byose bigira gute ibi byose abaturage biri kujya bituma abaturage begera abo buyobozi bwa AFC no kugenda bakajya kubaganiriza cyane cyane no kubacungira umutekano ku buryo bacuruza bagenda bagakora ibyo bishakiye bitari ibyaha ugasanga mu by'ukuri umutekano uri gutuma abaturage bigarurira imitima yabo nako bigarurira imitima y'abaturage. Aha, reka tugushimire rero ukomeze udukurikiranira ibyo muri Masisi ahashobora kwaduka imirwano isaha yariyo yose ndetse n'ahandi hose hirya no hino ku mirongo y'urugamba. Urakoze cyane. Murakoze Tony na Sam. Murakoze. Patrick Maisha arakoze. Tubwiye idoni ndabivuye muzini muzingo. Yego. Boni. Aha. Ibintu byo muri Kongo rero M23 impamvu zayo ziragenda zigaragara zigaragaza buhoro buhoro urumva ibintu noneho byo guha icyizere abaturage bone buri umuturage ni nk'umwana umwana buri iyo umukunda arabimenya bone uzarebe umwana iyo umuzanira akantu agira akagukunda urumva agira akagukunda yagukunda kwa kundi utaha kumva cyangwa sutaboneka akumva aragukumbuye niko M23 imeze iha abaturage umutekano si ibyo gusa amashuri ikayabungabunga gasana ayari yarangijwe ibiraro urumva oya erega binagaragara kitigeze gikorwa na leta binagaragarira no mu mbwirwa ruhame z'abayobozi ba AFC bamaze iminsi bagirira mu duce twafashwe ubona igikundiro bafite ku baturage cyane ntabwo waha abaturage ruswa ngo bagukomere amashyi ari 1000 oya nduse ni iki wakwishyura umuntu ngo umufosinge kugukunda ukomoje ikintu Kagame yavuze ubushize aravuga ngo ngarika abantu muvuga ngo mu Rwanda dufite igitugu wabona abantu bangana gutya baje kukureba cyangwa baje kukwamamaza ukabona abantu bangana gutya bateraniye ahantu hamwe bavuga ikintu kimwe aya ntago nuvuga ngo nabo ntago ari igitugu ko abantu barabakunda barabakunda pe kandi ni ibikorwa bakora nibyo nakubwiye bamezi abantu umuntu wese iyo umukunda arabibona n'umwana muto utareba buriyo n'umwana uri mu nda azikamenya kumukunda cyane. Ha, reka dutumikira badutumye mu kanya tugaruke n'ayandi makuru atandukanye. Gana iduka rya Samsung 250 hirya no hino mu gihugu, ariko niba uri hano i Rubavu by'umwihariko ni hano harebana rwose no kwa Rujende. Ni iduka rero rigufitiye amatelefone meza y'ama Samsung Galaxy guhera kuri A04 ukagera kuri A14, A24, A05, A15, A25, A35, A55, n'izindi zose ama iPhone urumva ama accessoires atandukanye amasharijer amayekutera amapochette amantiblock ku giciro cyiza garanti n'imyaka 2 ariko by'umwihariko telefone ya 250 Philips ni telefone yari iri ku 150,000 ariko kubera promosiyo iriho isigaje iminsi mike iyi telefone yashyizwe munsi y'150,000 kandi ifite umuriro ifite bateri irambisha umuriro miliampere 5,000 kamera ifotora neza mu rwego rwiza kabisa
kuburyo aho waba uri hose wafata amafoto y'ikitegererezo uburyo bushimishije ifata urumva ifata 4G ewan imeze neza kabisa mu buryo butandukanye wabasanga rero aho ku maduka yabo mu bice bitandukanye hirya no hino ariko ukeneye n'ibindi bisobanuro wa hamagara kuri 0788631691. Ariko nkubwire ntigana Prime Herbal Clinic. Rwose bagufitiye imiti itandukanye, imiti yakuvura indwara zitandukanye zirimo indwara z'umuvuduko w'amaraso, impyiko, imutima, indwara zajengereje abantu ngo zijyanye n'imyororokere abantu batakibasha kugira uko bigenza. Mugane rero guhe imiti afite hano icyicaro rwose ahakorera muri umujyi wa Gisenyi hano ku muhanda w'amadepo cyangwa se makaro ku makaro mbabarire ngo makaro sinzi uburyo narimvuza makaro amakoro hariya iyo wageze rwose uva mu mujyi reba ku kaboko k'ibumoso ahantu hari aka etage kariho ibirango bya Prime Herbal Clinic. Ariko kandi ntutahamenya neza winimero wivuze neza amagara mazima rwose niyo dukeneye. Muhamagare kuri 0788 yego 99 0576. Niba uri mu mahanga umva ugira ikibazo shyiraho akamenyetso ko guteranya 250 ubundi izo nimero ziragukemurira ibibazo. Ariko kandi akorana n'urubuga rwa DHL ndetse n'iposta maposta atandukanye yakugezaho imiti rwose ahantu hose uri nta kibazo. Uwo ni muganga Damas rero muri Prime Herbal Clinic. Gana kandi kampani ya lomemotours.com kampani ifite urubuga rwa lomemotours.com yitwa lomemotours and transport ifite nari nyitiranyije n'urubuga rwayo kuko nari ndi kurureba nirebera amamodoka meza bafite hano amamodoka atandukanye amamodoka meza areba nk'umwana w'umuntu ana nyagase ari gende y'imodoka ngavuga rero kabona amatara y'imodoka kagira na amaso y'inyana. Lomemo Tours and Transport rero bafite imodoka zo gukodesha amatex L amavewiti amatoyota kwasteri imodoka zitwara ba mukerarugendo n'izindi zose wakwifuza barazifite. Uvuye nko mu mahanga ukigera ku kibuga cy'indege Kanombe imodoka yabo ugendamo ibifite internet idahagarara uburyo rwose uba uri connected. Bakodesha rero imodoka banategura n'ubukerarugendo bushingiye ku muco ndetse n'ubukerarugendo muri rusange aho bagutembereza muri parike zitandukanye Gishwati na Mukura, parike ya Kagera, parike y'Ibirunga n'ahandi hatandukanye. Mu matsinda y'abantu rwose batandukanye ibyo ngibyo babigufashamo. Ngo rero icyo nakubwira nuko ibiciro ari ibiciro byiza kandi ikindi ari uko wabasura ku mbuga zabo, mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye, nkoranyambaga zabo babona cyane cyane urubuga rwa Instagram rwose hariho ibikorwa byabo byivugira. Ndakwinginze searchinga Lomemo Tours urumva urahita ubona ibikorwa byabo amavideo ariho amafoto ariho ibyo bakora byose urahita ubibona. Ariko numara kuba followinga umbabarire uhita ubahamagara ku nimero ndi buguhe ndetse ushobora no kubandikira uri mu mahanga kuko bafite service yo kukubonera apartema barakwakira neza ukigira mu gihugu ku kibuga cy'indege. Afite abantu bazi kwakira aho kurara heza boni
bafite abantu bazi kwakira erega ibintu byawe byose ni barakwakira nk'umwami urifuza appartement ahantu hose ushaka barayikubonera nta kibazo rwose boni bampere nimero wabahamagara rero kuri 077 032 549 077 032 2549 waba uri hanze ugashyiraho akamenyetso ko guteranya 250 ugahita ukurikizaho 787 032 549 muzashimira nyuma. Ya niko bimeze nari ngiye kukubwira ni ibintu byo muri Congo ukomeje kuburujisho uzi uribuka umunyamakuru watumiye Koffi Olomide aramutumira amuha ikiganiro bisanzwe kuri RTNC cya kiganiro Koffi yabwirijemo kuri akavugamo kuri akababwira uburyo Congo iri gukubitwa recto verso ku rugamba umuhungu rero yamanitse agati yicaye mu kujya kukamanura agomba kurira ingazi byagenze biteze bamuhagaritse n'ikiganiro bagihagarika none se hari ubwo yigeze abwira Koffi ngo avuge ibyo bintu ariko arashinjwa ko yaba yaravuze ibintu ntamuhagarika okay ntagaragaze ntamuburanye okay kuko burya umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka hari iyo umuntu aba oya ndabi icyo mvuga ni kimwe mu buzima busanzwe ku isi yose buri muntu afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka akaba yanakurikiranwa ku giti cye ibyo yavuze ariko kubera ari kwitangazamakuru ari ibintu bihita bishyiramo propagande mu bantu wenda itandukanye niyo leta yifuza birumvikana ko leta ya Congo itabyishimiye ariko rero nanone ubwo uwo yazize kuba ngo atarahise acyaha Koffi bamubwira ati rwose uri gusebya igisirikare cyacu uri gutiza umurinda abanzi bacu ubwo yavugaga ku ntambara iri muri Congo bamubaza bati ese koko iyi ntambara urayize ate twi haba intambara y'umuntu yarasanye n'undi atanga urugero rwo muri Ukraine kuko muri Ukraine bimeze ho arimo kurasana ese umuntu yabaye kurasha ntumusubize uri kumbwira ngo hari intambara imeze gute turi gukubitwa inshyi turi rero uwo munyamakuru Mbuyi Kabasele Jezi abizigenderamo arahagarikwa icyo kibazo yagize ntiyarenganye boni ariko nyine ukuri kose ngo sikwiza kukuvuga Dani ko njya numva bamwe bavuga ibyo byose impamvu yacecetse akareka Koffi akavuga no kuyumvaga ibyo Koffi ari kuvuga hari mukuri cyangwa se cyangwa se yamurekeye ubwisanzure gusa ni ibibazo hanyuma na Koffi Olomide nawe yatumijwe yahamagajwe ahubwo ibyo nibyo nari niteze ko nawe bahumu yahamagajwe ariko uriya we nta kintu bamutwara wenda baramwihanangiriza gusa nta kintu bamutwara rega buriya kuba nta kintu watwara umuntu ni kimwe ariko nanone kumubikamo ubwoba kubika ubundi reka tuvuge umuntu araguhamagaje ibyo ari bugukorere nibyo ari bukubwire nibyo uri busobanure ihamagazwa rya nibyo byasobanura ihamagazwa ryawe okay ni mu gihe rero ikibuga cy'indege cya Goma ejo byavuzwe ko ngo cyaba cyaragabweho igitero cy'ikoranabuhanga binasobanura biriya mayishari yatubwiye ko indege zitari kubasha kuva i Butembo ngo ikibuga cy'indege cya Goma cyaba cyaragabweho igitero cy'ikoranabuhanga aho icyo gitero cyangije sisiteme ya GPS
ku gice cya Goma Beni na Goma Butembo kandi ngo ni inyeshyamba za 2023 zaba zarabikoze bo rero no gutegereza tukazareba kuri kwabyo aho guherereye nari nkomoje kuko ku forum dihamagajwe ntabwo yamagajwe n'ikinana n'ubuyobozi bwa gisirikare cyangwa se ubwundi n'ubuyobozi bushinzwe itangazamakuru okay nayiza ngo ninzego z'umutekano cyangwa iziperereza oya n'ubuyobozi bushinzwe itangazamakuru mu gihugu no kumwigisha ibyo agomba kuvuga se nibyo atagomba asobanure asobanure ibyo ya yavuze asobanura ku bintu yavuze bijyanye n'umutekano w'igihugu abwirwe yuko yavuze ibintu bidakenewe kuvuga muri icyo gihe no kuba yarasebeje igihugu utuvuga we ngo ntago abasirikare ngo bashoboye aha nuko bimeze ya nuko bimeze nagira ngo atagira umuntu uza kubyitiranya ngo yaba yarahamagajwe ndo n'inzego z'umutekano Muri Kivu y'Amajyepfo biravuga ko abanyamakuru batatu bahamagajwe ndetse bagatabwa muri yombi na Wazalendo. Ahitwa Baraka. Ni kuwa gatatu nibwo byabaye bafungirwa muri kasho aho ba Wazalendo bo muri Baraka babafashe nyuma yaho baza kurekurwa ngo bashinjwa urumva kuba ngo bashyira hanze ibibazo bitezwa n'umutekano muke utezwa nanone n'aba bawazarendo ibibazo bihari kuba abanyamakuru babishyira hanze aba nabo barabihaniwe bahabwa warning imwoga nawo ibi bintu cyo nahoze ndi gutekerezaho ibi bintu ntago byaba gucecekesha nko gucecekesha cyase gutera ubwoba abaturage n'ukwanga kuri kujya hanze abantu bari guvugwa ukuri ariko ibi rero birerekana ko byibura hari abantu benshi batangiye kubona ukuri niba ubwo bari kubura uko babigenza bari kubura aho babivugira babuze aho babivugira abavuga bari gucecekesha bari gucecekesha ugiye rero uvuga ngo niba uwo munyamakuru abo banyamakuru batatu batawe muri yombi sibyo uyu munyamakuru wakoreraga igitangazamakuru cya leta nawe akirukanwa we ntago biratangazwa aho bamushyize cyangwa ibihano bazamufatira ariko byanga bikunda agomba gukurikiranwa nk'umuntu wakoze amakosa urumva ko harimo akantu ko gupfundikira mucicika harimo akantu kabi kandi ibi biganisha igihugu ku cyo bita ubutegetsi bw'igitugu nta bwisanzure buhari rwose ni igitugu kibi kuyoboresha umuturage umututu w'imbunda bigasekwa nk'akeza koko noza tureke guseka nta kundi boni hari andi makuru ufite mu burasirazuba bwa Congo reka tu yaveho tunyarukire muri Kenya muri Kenya perezida William Ruto yagize gutya asesa inteko y'abaminisitiri cyangwa se asesa guverinoma arayisesa umva igitutu cy'abaturage kimumereye nabi ariko hari n'uwakwibaza ati cyangwa nawe ubwo ashobora kuririra hagakuramo bamwe mu batavuga rumwe nawe muri leta yuririye kuri kiriya kintu gusesa guverinoma ariko yasizemo abantu babiri Ruto rero mu ijambo yagejeje mu banyakenya yavuze ko vice perezida Rigathi Gachagua minisitiri w'ububanyi n'amahanga ari na ubwo ni vice perezida na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Masalia aribo bari busigare bonyine muri iyo guverinoma Ruto rero yafashe iki cyemezo nyuma yuko haje imvururu bakigaragambya bakavuga ko badashaka Ruto ku butegetsi sigeze kumva bavuga bati Ruto must go gose we n'ingoma yawe mugende Ruto agomba kugenda Ege tutu cy'abaturage rero no kwigaragambya banga itegeko rishobora kuzamura imisoro ariko iryo tegeko yari yaranze kurisinya
avuga yuko agiye gushaka ubundi buryo bwo kugira ngo akemure ikibazo cy'ubushobozi bw'ubukungu bucyaya buri mu gihugu n'inguzanyo zafashwe mu gihugu. Aravuga ati reka tubikemure gutya. Yari yafashe icyemezo cyo kumanura umushahara. Urumva waba minisitiri. Amwe muri guverinoma. Ariko abaturage mu minsi ishize bahagaragaye bongeye kwigaragambya. Noneho ngo hari kwigaragambya ababuriye ababo muri biriya bitero by'imyigaragambyo. Abo inzego z'umutekano zarashe. Muri Kenya ntabwo byoroshye. Ruto ari kuyobora igihugu mu bihe bibi bitandukanye cyane n'ibyo bamubanjirije. Ikigaragaza ko buriya abaturage babayeho nabi buriya nubona abantu batangiye kujya mu mihanda badatinya urupfu umenye ngo ubuzima bwabo bugeze ahaga buriya imibereho byakomeye. Ruto rero Ruto yasabye abanyamabanga bakuru ba za ministeri kuba aribo bafashe izi nshingano zo kuyobora ministeri. Yego. Etse yavuze ko ibi ngibi yabikoze yabitekereje nyuma yo kureba umusaruro w'abaministeri ndetse na guverinoma yabo, nyuma yo kureba yo kumva ibitekerezo by'abaturage bashaka. Aravuga ati reka tubigenze dutya tuyisese. Ya niko bimeze. Ndetse yakuyeho n'umushinjacyaha mukuru. Aravuga ati nyuma yo kubateye inteko ishinga amategeko bakangiza ibi bintu reka nawe ugiye. Yes, reka rero dusoreze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Joe Biden akomeje kugaragaza ibibazo by'intege nke bikabije no kutabasha guhuza amagambo byerekana ko abamukekaho ubushobozi buke mu miyoborere banamutakarije icyizere ko yakongera kuyobora Amerika bashobora kuba bafite ishingiro. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yitiranyije perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin wa Burusiya kandi Amerika ifasha Ukraine. Ariko kandi yaritsize yavuze yuko nta kizamuhagarika kwiyamamaza nyine ariko ashaka nanone indi. Oya, ibyo ni kimwe ariko ibaze noneho kuba utera inkunga igihugu ari kugaragaza intege nkeya uvugana n'umukuru w'icyo gihugu cyane inshuro nyinshi noneho uzi ko Putin ari we muhanganye none ukaza kwitiranya Zelensky na Putin ufasha ukamwitiranya n'uwo muhanganye ako nawe byakuba bariko bose bose harya niba ntibafite amazina yenda kwenda gusa umwe ni Volodymyr Zelensky undi ni Vladimir Putin ibyo bintu ntabwo byakuvanga wabona wenda ariko ne kumuvugira gusa. Oya, yavuze ati mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye nyuma y'inama yitabiriwe na Zelensky nk'umutumirwa kugira ngo ageze ku bakuru b'ibihugu bya OTAN n'ibyo Ukraine ikeneye kugira ngo ishobore gutsinda intambara yashojweho n'Uburusiya. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye nyuma y'inama Perezida Biden yarondoye ubufasha OTAN iteganyiriza Ukraine mu gihe yari agiye guha Zelensky ijambo agira ati ubu ndagira ngo mpumwanya Perezida wa Ukraine ufite umurava mwinshi kandi witeguye bagore n'abagabo Perezida Putin. Ladies and gentlemen. Babarira. Barira winsetse. Ubwo no kuvuga ngo abantu bari bahari bakubise inkwe nene barasika. Ibitwenge birabica cyangwa bifashe ku muro. Yahise ashaka kwikosora. Ati Perezida Putin. Ati oya ngiye gukubita Putin. Ati nako Perezida Zelensky atubwo navuga ko tugiye kwibanda ku gukubita Putin. Ati Zelensky ngafata ijambo. Musaza yashaje nambabariye rwose yashaje ariko ntabwo byoroshye
gusa ari amatora yo muri Amerika ashobora kuzaba mi bintu byinshi bitunguranye mu gihe Biden ubuzima bwe bwo mu mutwe bwa bukomeje ku amahirwe menshi nuko kuba bubi nuko ishaka ryiwe rizashaka undi mukandida cyangwa se akaba yajyaho agatsinda ntago yatsinda ya ntabwo yatsinda ntabwo yatsinda Biden yamaze kugaragaza intege nkeya Trump aracyari umusore ariwe avuga ati wowe sikibagirwa sikivuga ibintu umuntu atakubajije urumva kira kiganiro mpaka nicyo cyatumye mucisha cyamutaye hanze urumva amubona imboga mu menyo irangira gutyo ya reka dusoreza rero tubashimira cyane mwese mwari mudukurikiye kubifuza kudutera inkunga mwajya hafi ya hari subscribe mukareba hari buto yanditseho join niba uri hanze ya Afrika rwose urahita uyibona mu buryo bworoshye nutayibona uri hano muri Afrika mu bice bitandukanye mu Rwanda no mu bindi bihugu urajya munsi nyine ya video ahari amagambo asobanura ibiri muri video muri description apana titre kuko titre title cyangwa se umutwe w'inkuru usobanura yego ibyo umuntu ari burebe ariko munsi ya titre hari ahantu habari amagambo asobanura ibiri mu nkuru aho ngaho rero uraza kubona mo link ukande ujoininge ubundi winjiremo noneho ubashe kudutera inkunga uhereye ku idolari rimwe kuzamura kugeza ku madolari menshi ashoboka yo wabufitiye ubushobozi dushimira abakoze subscribe batarayikora muyikore kandi mukomeze gusharinga gusangiza ibiganiro abantu benshi bashoboka reka dushimire Alfredi Dukuze Alpha G uri ku buhanga bw'ibyuma dushimire na Patrick Maisha batugejeje amakuru ndetse nawe nkushimire Boni urakoze cyane Sam umunsi mwiza kuri mwese.